Iribagiza anyoye umuti wa kabiri, yarizera kuza muvura byihutirwa. Emile yamuzaniye n'urukundo rwinshi, ariko cyusa arabumukwesha. Yari yicaye munsi y'igiti cy'ipombo, amarira y'akababaro, umutima uremerewe. Emile yahageze, umutima umurimo impuhwe, ati nk'uyu muti uzagukiza byose. Iribagiza anyoye umuti wa kabiri, yarizera ko uzamuvura byihutirwa. Emile yamuzaniye n'urukundo rwinshi, ariko cyusa arabumukwesha. Nibusa yahageze, afite amagambo yuzuye ubushishozi, aramubwira ati humura, uri mu nzira nziza. Amutwara umuti, mubwira uwo azirikana, ariko yaramunyenze, umutima we usa n'uburyarya. Iribagiza anyoye umuti wa kabiri, yarizera ko uzamuvura byihutirwa. Emile yamuzaniye n'urukundo rwinshi, ariko cyusa arabumukwesha. Ubu aribaza niba yarekwiye kuwemera. Cyusa n'Emile ninde ufite ukuri, arakomeza urugendo n'ibyiringiro mu maso. Umuti wa gatatu azawuhitamo atitonze. Iribagiza azasigasira ibyo yanyuzemo, umutima we wamenya abamushakira ineza. Emile azahora ari umucunguzi w'ineza, na Cyusa azibukwa mu mwigisha, ukuri kutarangiye. Ubu aribaza niba yarekwiye kuwemera. Cyusa n'Emile ninde ufite ukuri, arakomeza urugendo n'ibyiringiro mu maso. Umuti wa gatatu azawuhitamo atitonze. Iribagiza azasigasira ibyo yanyuzemo, umutima we wamenya abamushakira ineza. Emile azahora ari umucunguzi w'ineza, na Cyusa azibukwa mu mwigisha, ukuri kutarangiye.